Habagaho impetso zirya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunagana ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro by'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu migi kuko twicaye neza tumeze amadefite amazu meza asobanutse U Rwanda imyaka 26 irashize twibohoye ni intsinzi kuri buri wese imyaka 26 intangiriro ku bukungu n'imirimo myiza bitajegajega mu karere ka Nyaruguru ahitwaga mu batebo ubukene bubaranga inzara ici ibintu iterambere kubavuka ari inzuzi nabo uyu munsi barasoma ku matunda y'imiyoborere myiza mu nkingi zose uyu munsi babaye indashyikirwa intego iba kuba igicumbi cy'impinduka nziza Mu bukungu uyu munsi ubuhinzi buteye imbere amaterasi yaratunganyijwe maze umusaruro uriyongera ibi byagendanye no gutunganya ibishanga ahanini byarindira ibisimba maze bihinga ibirayi ndetse n'ibigori tumaze guhuza ubutaka ubwo ibigori iyo bimaze kwera bakagurira ahantu hamwe tugiramo inyungu tukabona n'agafaranga ifumbire nayo izira rimwe n'amashwagara akazira rimwe twese tugaterera rimwe n'igihe kimwe tugasarura igihe kimwe mu kuzamura ubuhinzi ngandurarugo ibikorwa remezo biza kubushyigikira birubakwa harimo ikigo cy'ubuhinzi cya community center kiri mu ruganda ubwanikiro ubuhunikiro ndetse n'ikigo cy'amahugurwa kandi byose bigezweho byubatse kugero cy'iki gihe hubatswe kandi ubwanikiro bw'ibigori kuri buri gishanga maze ubwiza bw'umusaruro bubenda kibazanya ruguru isoko yo gukirigita ifaranga kuko guhinga byo bamaze kurenga urwego rwo gutunga imiryango yabo ahubwo basigaye basagurira amasoko mbere yuko gitunganwa mu byukuri ibintu byahingwaga ni ibijumba na kajagari birahi twarabisaruye urabona turi gushyiramo karoti n'amashu urabona ko ubu ngubu nibwo biri kubyara umusaruro kuruta uko mbere twagikoresha kubera ko twebwe umubyeyi wacu nyakubahwa perezida wa repubulika yaradutekerereje abona ko tudakwiriye kwicwa n'inzara aribwo rero tugejejeho ibi bikoresho kugira ngo tuvomerere imyaka umusaruro wiyongere abaturage be batecwa n'inzara ibi rero ntaho wabigereranya n'andi mahanga amahanga ni amahanga ariko twebwe mu Rwanda urabona yuko duteye imbere tukataje mu iterambere mu kuzana amazevize tuyavanye imahanga Nyaruguru ku isonga mu kohereza icyayi cyinshi mu mahanga mu karere ka Nyaruguru hahinzwe hegitari zisaga 5,000 zihinzweho icyayi maze inganda ziyongera ziva kuri rumwe rwa ruhari mu gihumbi 1994 zigera kuri 3 kandi n'irundi ruzaba mpuzamahanga na rw'imirimo yo kurwubaka ubiratangira mu minsi ya vuba ubu rero dufite inganda 3 z'icyayi nibyo ariko dufite n'indi mishinga ibiri minini y'inganda zinde ebyiri ubundi potential tubona ari inganda 5 ariko ikiza nuko iyo mishinga ibiri igiye kuza uyu mushoramari yarabonetse ari we Unilever izo nganda uruganda rumwe rwa Unilever ruzaba rufite ubushobozi bwo gukora icyayi twohereza mu mahanga gikubye kabiri ikinganda 3 dufite uyu munsi uruganda rumwe rwa Unilever rufite ubushobozi bwa toni 10,000 ku mwaka ariko ku ruganda rwa kabiri byo twumvikanye ko imirima yose y'uruganda ari y'abaturage no kuvuga ngo dufite scheme yo guhingira abaturage icyayi tukabafasha investment cyangwa se igishoro uruganda rwajyaga gushora abo baturage bakagihabwa bagashora noneho bakaba bafite iryo soko rihoraho kawa nayo mu burasirazuba bw'akarere ka Nyaruguru irahingwa ndetse inganda zitunganya mu myaka 26 zimaze kugera ku 8 mu karere ka Nyaruguru kandi imihigo irakomeje ngo zikomeze zubakwe muri imyaka 26 kandi mu karere ka Nyaruguru ntawabura kwishimira ko kawa yaho iri imwe mu zinywebwa ahantu hakomeye harimo amahoteli akomeye y'u Rwanda ndetse na mpuzamahanga nka Marriott n'izindi ibikorwa remezo mu karere ka Nyaruguru ho byabaye ibitangaza aho amazi meza yari inzuzi uba basaga 80% bavoma hafi yabo bitabanje kuba imvune nk'uko byahoze hambere amashanyarazi yari kuri 1% gusa
kuko yageraga ku ruganda rwa mata. Ariko uyu munsi Nyaruguru igeze ku kigero gisaga 93% kwijana, kuko iza mu turere dutatu twa mbere mu Rwanda dufite amashanyarazi menshi. Aho bamwe bafite amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba, abandi bakagira amashanyarazi asanzwe, ariko bose bakabashimira iterambere ryabagezeho, kuko ntawe ukiba mwicura burindi kandi imirimo ikaba yarahanzwe tuze kuri aya amashanyarazi. Kuva mu myaka ya za 80, abatuye akarere ka Nyaruguru barijejwe kaburimbo bikanga, imvugo y'intore zirusha intambwe niyo yabaye ingiro. Uyu munsi kaburimbo ntikiri mu mpapuro, kuko indashyikirwa ziri kuyitambagiraho ndetse akarusho, ikaba izarambagira Nyaruguru yose ikagera mu murenge wa Ngoma ku muhanda ugana ku Kanyaru. Uyu muhanda uri kunganirwa n'indi kwiriye Nyaruguru yose ifasha mu buhahirane. Uyu munsi nta murenge wo mu karere ka Nyaruguru ukiri mu bwigunge, kuko ajanse zitwara abagenzi zigera mu mirenge yose ya karere ka Nyaruguru, haba Orizo Express, Ritiko, RFTC na Volcano, uyu munsi zigera hose muri Nyaruguru. Umusaruro ntugihera mu mirima, uyu munsi ukaba wafashe kwiteza imbere. Mwishoramari Nyaruguru iri kuzamuka byihuse. Abacuruzi bashyizwe igorora, uyu munsi amasoko ya kijyambere atumye ishoramari ritera intambwe iboneye, haba ikibeho ku butaka butagatifu, ku mupaka mpuzamahanga n'ahandi ibikorwa birivugira. Ubukerarugendo bwashinze imizi Kibeho, abagenda Kibeho bashimira ibikorwa remezo bimaze kugerwaho birimo amahoteli meza kandi yiyongera umunsi ku munsi, ndetse no gutera imbere kwa Kibeho. Abafashwe na gahunda zinyuranye za VUP uyu munsi bavuga batarya indimi, ahubwo bashyize amanga kubw'intambwe bateje bakabimo batera imbere. Najya kugura telefoni y'igihumbi 8 Kagame yarabimpaye, nzongera ngura iki? Sinambaraga inkweto ariko naguze inkweto. Ndongera meya wo ku karere yigeze kumpima kugira ngo nzamuke. Ubutumwa rwose ubu ngubu turimo kwiteza imbere, uzarangara ibyo ni kazi kiwe, ntakomuze hatagize. Ubu ngubu turimo kuzamuka kubera izi nkunga tubona z'amafaranga, tukabona n'akazi tukagakora nyine. Nta kibazo ubu dufite. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ubuzima bwatejwe imbere, maze twimakaza ubwisungane mu kwivuza ngo twunganirane mu gusana amagara. Poste de sante zarubatswe hirya no hino muri buri kagari, kugira ngo abaturage begerezwe ibikorwa remezo by'ubuzima bivurize hafi yabo. Ibi byaje byunganira ibigo nderabuzima 16 ndetse n'ibitaro mpuzamahanga bya Munini. Turi gukozaho imitwe y'intoki kuko byamaze kuzura, bikazataha mu minsi ya vuba. Ibi nabyo bigaragaza kwivuga ariyo ngiro. Muzehe arakaramara akabyara, impamvu tumusingiza ni iyi ngiyi. Uko ibitaro byanyu bitekerezwa ko tuzabona ivuriro rikomeye, ariko nta wundi muntu wabishyize mu bikorwa. Uyu musaza rero niwe mu bikorwa twamushimira cyane. Uburezi wacu bushinze imizi. Indashyikirwa ziti uburezi bw'imyaka 9 na 12 bwatumye twiga. Amashuri arubakwa ndetse ashaje arasimbuzwa umunsi ku wundi ngo Abanyarwanda bigire heza. Abatari barize na gato uyu munsi bigishwa gusoma, kwandika no kubara, ngo nabo binjane n'abandi mu iterambere. Ibigo bitwara abagenzi muri imyaka 5 byariyongereye, maze ajanse nka Volcano, Orizo n'izindi nyinshi zikorera mu karere ka Nyaruguru zafashe mu buhahirane ndetse no gufasha abagenda Nyaruguru kuhagera nta nkomyi. Gukomeza guteza imbere ubucuruzi kandi, ku mpaka w'u Rwanda n'Uburundi hubatswe ikigo cya Cross Border Trade Market ifasha ubucuruzi bwambukiranya imipaka gukomeza kuzamuka. Mu gukomeza gufasha abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batagira aho baba muri imyaka 5, abarokotse Jenoside bagiye bubakirwa amazu kugira ngo batarukane no kuvirwa, ariko kandi banature heza habere indashyikirwa za Nyaruguru. Mu kuvugurura imiturire, abataragiraga aho baba nabo barubakiwe, ndetse amazu atameze neza agenda avugururwa. Ibi byagendanye no kubaka imidugudu igezweho ntangarugero ituzamo indashyikirwa za Nyaruguru. Akarusho kabaye kuvugurura ishuri rya Mère d'Hiverbe Kibeho, maze hubakwa amacumbi agezweho agaragaza iterambere ry'amashuri mu karere ka Nyaruguru. Imiyoborere myiza Nyaruguru yarimakajwe, mbure kuvuga se ko uyu munsi abunzi babaye isoko y'imibanire myiza mu muryango. Mu muryango kandi himakajwe umugoroba w'ababyeyi, maze abaturage bishakamo ibisubizo ku bibazo byabo badategereje ko imuhana. Itorero rigera mu mudugudu
rikabyara amasibo aduhuza twese. Byadusubije kuri za ndangagaciro twahoraje ndetse na kirazirongera irimakazwa iwacu kugira ngo abanyarwanda bakomeze bature batekanye kandi baturanye. Ndi umunyarwanda yagaragaje ubudasa bw'abanyarwanda mu kwishakamo ibisubizo aho yongeye guhuza abanyarwanda. Ubuyobozi bwagejejwe abaturage none indakirwa za Nyaruguru zitu turashimira ku isonga akaba intori zirusha intambwe. Abo mu karere ka Nyaruguru nabo ngo barashima ndetse ngo urumuri bakije ntirukazime cyangwa ngo ruzimate. Buriya no mu ntumbero yacu igihe kirekire twifuza mu myaka mike cyane ko umuntu azajya avuga Nyaruguru, yavuga Nyaruguru ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'icyayi, ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ibirayi, ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ingano, ukumva ubuhinzi buteye imbere bw'ikawa ndetse ukumva n'ubugerarugendo bushingiye kuyoboka Imana. Ibyo ni byo bintu twumva mu myaka itatu ine iri imbere nibavuga Nyaruguru buri wese mu mutwe w'umuntu. Icyo kintu kigomba guhita kiza. Habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga, ariko ubu dufite mbirasi mu murenge. Ndi umuturage ubu naganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubu ndayakoresha mu buhinzi. Iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku Gikongo, ariko ubu nta tandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi, kuko twicaye neza tumeze amadufite amazu meza asobanutse.